Bakunzi ba Ryan Entertainment and Construction Group mwongeye kwirirwa tonje kubifuriza ibihe byiza aho muri hose ubyumvuze ngo mwongeye kwirirwa nizere ko abari hanze batwumva ari nijoro namwe muba mumeze neza kuko byose tubihurizamo maze nkahita mbifuriza amahoro y'Imana ahubwira ati abashaka amafaranga muyabone abashaka ibyishimo mubibone abashaka kugubwa neza mubibone ariko abashakira abandi nabi abo bantu nab'Imana bacunge nibajya no kubibona ntibibahe bishe kure y'amaso yabo. Yes, uyu munsi rero tugiye kuganira n'ubundi ariko mbere yuko dutangira kuganira mbere yuko ntangira kubabwira ibintu twavuganye n'abasaza mbere yuko ntangira kubabwira ibintu abasaza babantumyeho ndagira ngo manze nisomere ubu butumwa bw'uyu mukunzi wa Lion Entertainment and Construction yatwandikiye aratubwira ati mwiriwe Lion Entertainment and Construction Entertainment and Construction Group muraho ya ndavuga musubiza uraho neza itanyandikira ati rero murayo ni mukuru hari ikibazo mfite nge nakundanye n'umuhungu dukundana amezi twari tumaze amezi atatu turi gupanga ubukwe ariko twari tumaze hafi imyaka 3 dukundana. Yes, ibintu byinshi bisabwa kugira ngo dupange ubukwe twari twarabiteguye twari twarabipanze nyine bigaragara ko tubirimo neza ariko nagiye kubona mbona message yiwiraje irambwira ati ntago tukibirimo ndetse n'ibimenyetso ndi kubona biri kunyereka kuko ko tutakibirimo kuko biragaragara ko ashobora kuba yifite undi muntu bakundana biragaragara ko ashobora kuba afite undi muntu agiye gukorana nawe ubukwe ndamubaza ati se none urashaka iki arambwira ati rero ndashaka ko ugenda ukicaza ba basaza bawe mukicarana mukaganira mukababwira ikibazo cyanjye mukakiganira none ukanzanira inama zitagoranye z'ibintu nakora maze ubundi nkamwibagirwa nkamwikuramo nyine nkikomereza utuntu twanjye ntamwihoreho nta n'ikindi kintu kimbabaje ndetse atajemo n'ibintu byo gukimbirana cyangwa gutongana ndavuga ni bya bintu byakomeye ntiyajyazamo no gutongana no gukimbirana. Yes, ndavuga nti yewe ntabwo byoroshye ntubwo rero ndaza kwicaza abasaza mbabaze numva ukuntu bimeze igihe rero twari twicaranye n'abasaza nibwo nanjye nahise mvugana ariko wabanza nkabwira abakunzi ba Lion Construction ko tugira uburyo tuzana sonorizasiyo mu birori byawe tukaba hari ukuntu dushobora kuza tukadekora ahantu urakoreye ibirori tukaba hari ukuntu dushobora kuza tukagutaramira tugasusurutsikira igitaramo cyawe tugasusurutsa ibirori byawe aho nibyo biraka aba barayo bashobora kuba batabizi ayaya ndavuga nti nako kantu mukamenye rero ya ndavuga ni umurayo ubishaka yatugana akatwandikira kuri nimero ndibuze kuvuga ikiganiro kirangiye nkanayitaginga muri comment ndetse nkanayita nisha muri description ndavuga ni ibi bintu da umuntu nabibwira abarabone bakabimenya wasanga mugenda hariya bakabahenda akababwira ngo dekorasiyo ya miliyoni ngo ya miliyoni 10 ya miliyoni 100 hari ukuntu rero muri Lion tuzi tukayikorera ku giciro cyiza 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 kandi tukagukorera ibintu bigushimishije ku buryo ifoto ufashe uvuga uti wow ibintu ntabwo nzabyibagirwa sound bya bintu byo kukuzanira sound ivuga nk'amabati cyangwa ivuga nk'ibiki ntazi byari byo tugira abatekinisiye b'abahanga bazi kubitunganya neza baza bagakanda kano na kariya sound ya ukumva ibaye igitangaza ugahita wibaza se ahantu ni mu ijuru ko numva ari igitangaza ibyo ntiturabitinda ntabwo turabivaho noneho tugugirira abataramyi baza bagataramu ugahita wibaza uti se ahantu uko mperuka ari mu Rwanda aba bacuranzi bakure bavuye ukumva imiziki iraryoshye baba ba DJ cyangwa bafite band cyangwa bakora band live byose iyo ubishaka biterwa n'icyo ushaka noneho ba bantu bavuga amazina y'inka banatunze apana ba bantu bavuga inka boroye cyangwa se ba bantu batubwira inka basomye mu bitabo mu wa gatanu mu wa gatandatu muri secondaire mu buvanganzo twebwe tugira abantu bazi inka bazivuga kuko kubera ko bazoroye aha urabyumvute welcome on welcome in Lion Entertainment and Construction Group ibyo bintu byose turabigira imirimo y'ubwubatsi yo ni ibintu byacu ni professional turaba professionnel uzagenda ubona bimwe mu bikorwa twakoze ahantu hose twari duhari bityo rero niba nawe ushaka kuza muri Lion Entertainment Construction Group ngwino tugukorera ibintu byose ibyinshi cyane imirimo y'ubwubatsi yes hari akandi kandi ibintu bya vacho assistant turahari kandi tubikora neza ukeneye umuntu umwasista ushobora kuvuga ati turakushobora kutuvugisha twaza tukakwasista
dushobora kuwukorera event management cyangwa planning utuntu twose twinshi cyane dusaba ubwenge nyine twaba Lion utwo tuntu umuntu abaturimo kandi abadukora neza. Welcome in Lion Entertainment and Construction Group. Yeah, kanigarukire rero mbazanira igisaza bampaye ubwo nyine twari twicareye nimugoroba turimo gusoma akantu kakawa ahantu tugasomera n'abasoma amazi bayasoma kuba bibashya turimo turiganira mba ndateruye ndababwira nti rero umukobwa wanjye hari ikibazo wanyoherereje yambajije ati Serayoni ibi bintu uko byagoranye ko byangendekiye gutya ati nagize nyamundana n'umuhungu ya myaka nababwiye ruguru tugitangira ati twari tumaze amezi atandatu turi gutegura ubukwe aho tuzaha ibintu byose turi kubikurikirana neza nakiye kubona mbona bitunguranye nyandikiye message ati sinye gushaka sinye gukeneye sinakigukunda reka tu breaking ati nababaye atari ko ndashaka kumbariza abasaza ati ndashaka kumbariza abasaza ibintu ukuntu byagenze nyine ukuntu nabyitwaramo nkamureka nkamukura mu mutima wanjye nyine kuko nababaye kandi byandenze ha nimara kubasomera ubwo butumwa rero umusaza witwa John nago yigeze avunika cyane asambwira ati rero mwana wanjye tuvakana tikuru gahunda ziba zimeza turabona icyo naga ari ikibazo cy'uwo mukobwa gusa icyo ni ikibazo kiri mu rubyiruko kiri mu bantu bakuru kiri mu bantu barinda gushinga ingo kiri mu bantu bakundana nyine mu rukundo bibi ati byo bintu mu rukundo bibaho nge numvaga n'igikuba cyacitse ari nk'ishano rya asambwira ati nta shano ryacitse umurizo nta gikuba cyacitse n'ibintu bisanzwe biba ati rero uwo mukobwa wanjye ati mubwire ko atari we tugiye kubwira gusa ati nawe tugiye kukubwira biramutse bikubayeho ko wabigenza tunabwire nabandi bakobwa n'abahungu ndetse uze no kutubwirira barayo ni bibintu bose babyumve kandi babimenye ya nasanze rero ubutumwa bampaye ntabwiherera navuga ati ubu butumwa reka mbuzane mbusangize barayo ni nabo babwumve babumenye bimenye ngo noneho umukobwa aramutse akwanze umuhungu aramutse akwanze ukumva kumureka bitashoboka ukumva kumunikuramo biri kwanga wakora iki kugira ngo umwikuremo kandi umwikuremo mu mahoro utanahungabana utanavunitse yes hari ukuntu nyine byanga byakundara igihe usanga uzamwikuramo ariko ibintu byose ubona bikubangamira kurya uramutekereza kuryama uramurota kubyuka ubumureba kujya ku kazi umutekereza ibintu byose yabaye mu ex wawe yaba umukobwa cyangwa umukobwa ubaka kanya wingiye kugutamo udutekerezo turi aho ngaho abasaza babaye barangira bati wow genda ubabwire gutya kandi ubabwire bazabyubahirize bizacamo ya iyo umuntu ari mu rukundo rero ewani iyo umuntu ari mu rukundo aba ari hahandi yegereye ibyishimo bye hafi bya nyuma kuko iyo ukunda umuntu nta kuntu biba bisa none iyo mukundana bya nyabyo aba muba mukundana mukururana mumeze neza ubona ari fresh iyo ugiye kujya kubona ukabona umukobwa aragusize ukabona umuhungu aragusize biba ari ibintu biteye agahinda kandi biteye akababaro ku buryo uba ubona ewani ku buryo uba wumva banakwiyahura noneho ewani iyo umukobwa agusize ibyishimo byose bihita biyoyoka ugasigara urira wihebye ugasanga agahinda kose ni kose nyine ugasanga akababaro ni kose aka kanya rero tugiye kurebera hamwe cyangwa se tugiye gusuzumira hamwe ukuntu ushobora kwitwara ukuntu ushobora kureba ukuntu byagenze ukuntu ushobora kureba ukuntu gahunda yabimeze musaza rero yatangiye atubwira inkuru y'umuntu witwa Joseph na Suzanne hako narize ntekereza ko ari icyegeranyo kiraho ngaho ko ari ikintu cya fake kiraho ngaho ukabona nta gahunda tu Joseph na Suzanne rero bari bamaze imyaka ibiri barambagizanya muri icyo gihe urukundo bakundanaga rwagendaga rwiyongera buri munsi birwaga bohererezanya ubutumwa bugufi babwirana amagambo y'urukundo nyine basohoka bagenda ahantu bava ahandi bajya ahandi rimwe na rimwe Joseph rwose yajyaga namuhereza impano na Suzanne akamukubita izindi uwo mugabo rero Joseph yakoraga ibishoboka byose agatega amatwi umugore we agatega amatwi umukunzi we ewana yatumaga Joseph yumva umuntu bamukunze tu Joseph yatumaga Suzanne yumva akunzwe ati bidatinze nyine Joseph na Suzanne batangiye gutegura iby'ubukwe ariko nyuma yaho hagiramo ikintu kimwe batumvikana barangije baragenda baratandukana
Suzana bagikuba gitandukana yabaye nk'ukubiswe n'inkuba arababara cyane ararwara ubuzima bwe burahagarara ibyo kurya biranga ibyo kunywa biranga aragenda arananuka abanabi ajya muri depression atakaza imbaraga arananirwa ubwenge buranga akazi karamunanira ati ubu ni jyo no kutubwira inkuru ati ibi ni bimwe mu bintu byatubwiye ko byamufashe ati ibi ni bimwe mu bintu byamufashije ikintu cya mbere rero cyamufashije ikintu cya mbere cyamurengeye akagaruka mu buzima nawe gishobora kukurengera ushobora gukora ukagaruka mu buzima ukakora kikagwa muri gahunda ya nziza y'ubwiza bwawe ukongera ugatuza fata umwanya wo kuririra urukundo rwawe nshuti yanjye niba baguteye indobo niba bakwanze niba baguhemukiye ntihakagire ikintu na kimwe ukora ngo wihagarare umaze kikubuze kurira tuza ugende wicare mu cyumba cyawe cyangwa wicare ahandi hantu hatuje uri wenyine kugira ngo hatazagira umuntu ugusigarana mu inkuru urire rwose urire agahinda kawe karirire agahinda kawe urukundo rwawe nyine ruririre urukundo rwawe rupfuye ubusururire rubanzurire koko wumve ko umutima uruhutse wumve ko amazi arutse wumve ko ibintu wari wikoreye mu mutwe byose ubituye wumve ko utuje nyine pe numara kurira numara kubabara nyine ukumva kurira birarangiye ndakubwiza ukuri ko agahinda umubabaro uburyo umutwe wari uremereye mbere yo kutangira kurira bizaba bitandukanye nuko umutwe wari uremereye nuko umutwe uremereye nuko ukibabaye nuko agahinda kakwishe nyuma yuko usoje kurira yes umwanya wo kurira rero numara kurira ntusoza kurira ikindi kintu cya kabiri ushobora gukora ugomba guhita utangira gukomeza kwita ku buzima bwawe mu kuvuga ngo hari igihe umuhungu cyangwa se umukobwa ashobora kukwanga nawe ugahita ubaho nabi kwa kuri nababwiye ugahita udepressiona agahinda kakakwica ugasanga uri kwambara ibintu bisa nabi ugasanga kwitwara nabi imisatsi ntukikoresha niba uri umukobwa ugasanga niba uri umuhungu ntucyogosha ubwanwa nyine ugasanga ushaka kwigaragaza nk'ubabaye kuko ngo akenshi usanga iyo umuhungu akimara kukwanga uhita utangira kwiyumva nk'umuntu nyine udafite igikundiro ukiyumva nk'umuntu udafite utagaragara neza ukibonamo umunyamakosa niyo nta kosa waba wakoze ukavuga uti buriya ntabwo yari kunyanga iyo mba nta makosa mfite ukibonamo nyine umuntu ubabaye ukibonamo agahinda ukumva nyine birakurenze ukumva nta kintu ufite cyo gutoragura cyangwa cyo kurambika ako kanya rero wowe ibyo bintu birabujijwe kwicira urubanza birabujijwe kwihanisha kwihanira amakosa y'undi ahubwo uhita utangira ugakora iki uhita utangira wite ku buzima bwawe ukore siporo urye neza kabisa noneho numara gukora siporo ukanarya neza bizagufasha gusubirana imbaraga watakaje bitewe n'uko yakwanze nyine sibyo bizagufasha gusubirana imbaraga watakaje bigufashe kongera kuba fiti ugaragare neza nyine ugaragara vuba wakoze siporo ukarya neza ukaba wariye nyine witaye ku buzima bwawe ukaba wambaye neza bizagusubizamo imbaraga bigusubizemo igikundiro bigusubizemo igikuriro ndetse bigufashe no kubona abandi bakunzi beza gusumba wa wundi wa mbere noneho hari ikindi kintu cyadanje ugomba gukora ugengeze ku kintu cya gatatu nabwiye ko uyu munsi n'utundi dutanu bambwiye ubwo dusigaje tubiri niba ngeze ku ka gatatu yes hita ugira ibindi bintu wikorera yes irinde ko umwanya wawe upfa ubusa ngo usange wicaye mu nguni ya wenyine urigunze uri kwitekerezaho uri aho ngaho ufite agahinda ntamenye ibyo ari byo oya hita ugira ibindi bintu uba wibereyemo nushake uhituhagarika nushaka kwituhagarika ibintu byaguhuzaga nawe byose byinshi cyane ariko noneho uhite wigaragarira uri gukora business uhite wigaragarira uri gukora ibintu bigushimisha uri gukina umupira uri gukina amakarita uri muri filime uri nyine bigaragara ko nubwo yakwanze ubuzima butahagaze bigaragara ko nubwo yakwanze ubuzima bwa yes ubuzima burakugoye ariko ntago bwahagaze ntago wihebye ntago umeze nk'ugiye gupfa ibyo bintu rero bigusubiza kuri mudu aho uba open ukaba ushobora kongera kuba urimo kuganira na bagenzi bawe aho uba open ukaba ushobora kongera kuba urimo guhura n'inshuti zawe murimo kungurana ibitekerezo murimo kugenda muganira nyine
nk'uwagaragaye uri gukina amakarita ndetse nawe bigufasha kuko ubu bigufasha ko atari bukubona urimo kumuririra iruhande atari bukubona ubabaye ata nta muntu ubumenya ibyawe nyine agahinda kawe uri bugahishe muri utwo tuntu twawe tw'amagame wari wibereyemo ugasanga umeze neza ukaba ufite nyine ibintu biguhugije kandi rwose ntuzigere wigunga pe. Yes, kirazira rero kwigunga igihe byagenze gutyo. Ugomba kuba ya hafi y'abantu bakwitaho, nyine ukegera familia yawe, ukegera inshuti zawe, ku buryo murimo kuganira nyine muri kungurana ibitekerezo. Muri kungurana ibitekerezo kandi muryoshye nyine mumeze neza. Yes, akantu ka kane rero ugomba gukora, ugomba kwegera Imana cyangwa ukegera abajyanama b'imyumvire. Yes, ugomba gusenga tu, ugomba gusenga ukegera Imana kumva ko nyine Imana muri kumwe mukaganira, ukegera abantu bashobora gutoza ubwonko bwawe ku buryo mushobora kuganira. Kandi noneho niba ufite icyo kibazo kikuremereye gutyo, ntabwo ari byiza ko ubyihererana, ntabwo ari byiza kubyihererana, bisaba ko ibyo bintu byawe ubuwa utabyihererana nyine ukaba urimo kubiganira n'abantu bakaba bashobora kukumva nyine ukabasobanurira agahinda kawe bakaba bashobora kukumva ku buryo bashobora no kukugira inama. Ako kanya rero ushobora kujya gusenga ukegera aba mu rusengero buri ukegera abantu b'Imana bakakugira inama, ukegera abantu b'Imana bakaguhumuriza, cyangwa se niyo bataguhumuriza niyo batakugira inama ushobora no kujya muri groupe. Hari amagroupe abantu bajyamo bakaganira ugasanga arimo kuganira ku bibazo byabo, aho umuntu hava ahungukiye inama zishobora kumusubiza ubugingo mu buzima, ugasanga nyine usubiye ku murongo. Yes, rero uko igihe kigenda gihita ugenda urushaho kugira icyizere, ukagenda ugaruka utuza, ugenda utekereza ku byabaye ukabona ntago bigikomeye cyane, agahinda wari ufite byibura mu kwezi kumwe mugitandukana bimugeze mu kwezi kwa kabiri usanga kagiye gashira, ku buryo nyuma na nyuma bigenda birangira kandi bikarangira nta gikuba gicize. Ibi bintu rero ni urugendo rutaba rworoshye cyane, kuko niba rumenyereye guhamagara umuntu ubundi bahita batubwira ko niba wa mwahamagaranaga mwasohokanaga buri munsi mwabonanaga, ibyo bintu akimara kukwanga ugomba guhita ukora icyo ugomba guhita ubihagarika, ugahagarika kumuhamagara kabone niyo wamukumbura inshuro miliyoni, niyo wamukumbura inshuro miliyoni ebyiri ntago yemerewe kumuhamagara. Tuza nyine umwereke ko nta birenze. Noneho ikindi kintu cyadaje, hari ikintu kibaho ari nacyo cyanyuma. Yesu akana ka gatanu, ako kantu ka gatanu rero hari igihe bibaho ko iyo umaze gushwana n'umuntu uhita wumva umugiriye umujinya, umurakariye, ukumva uramwanze, ukumva nyine ni umwanzi wawe, ugize n'amahirwe ukamufatisha wamuca agakanu cyangwa wamugirira ikindi kintu kibi. Oya, kandi ibyo bintu byemewe, ahubwo usabwa guhita utangira kwishakamo uburyo bwo kumubabarira kugira ngo unamuturire umutwaro wose we wari wikoreye. Ushaka uburyo umubabarira, ugashaka uburyo uhagarika nyine ukamukura nyine mu buzima bwawe, ukamukura mu bintu bishobora kugutwarira umwanya, ukamukura mu bintu ushobora gufata n'amasegonda biri gutekerezaho. Kuko iyo yakwanze hari igihe usanga ahita ubundi umuntu wese yakwanze usanga yarafite undi mukunzi bahita bakomezanya, rero iyo yakwanze usanga agiye kugira agahinda utamenya ko ari ko. Yes, iyo yakwanze usanga ugiye kugira agahinda utamenya ibyo ari byo. Niyo mpamvu rero ukwiye guhita uhagarika, guhita uhagarika kumutekereza, ariko noneho ukanamubabarira, ukirinda kumucira urubanza. Yes, ukirinda kumucira urubanza. Rero akantu k'inyongera bambwiye ngo ugomba no gutekereza ku gihe cyawe cy'ahazaza, ukibuka ko iyo gereza uri kwishiramo, ibyo bihano uri kwiha, kugahinda uri kwitera, uri kwihanira amakosa y'undi muntu. Yes, uri kwihana, ariko uri kwihanira amakosa y'undi muntu, uri kwibabaza kubera undi muntu yakubabaje, umuntu warakubabaje nawe uri kwiyongera ukibabaza. Ako kantu urabona ko ugomba kugatekerezaho, ukamenya ko niba umuntu yakwanze udakwiye kongera kumuha umwanya mu buzima bwawe, udakwiye kongera kumutekerezaho, ahubwo kugira ngo ubivemo neza, ubisohokemo neza, ikintu cya mbere ugomba gukora, ubwo kandi turimo gusoza ndi kubabwira inama mu ncamake, ikintu cya mbere ugomba gukora,
ugomba gufata igihe nyine ukavumuri ukarira ukababara ariko ukarira ugamije kuruhuka uri kwikuramo agahinda apana none kuririra uwo ubonye wese cyangwa kuririra uwo wakwanze urimo kumusaba imbabazi uri kumwingingiriza. Ikintu cya kabiri ugomba kumenya, ugomba guhita utangira ukita ku buzima bwawe, niba ari ukubita akacyayi ukagakubita, niba ari ukunywa agashyushyu ukakanywa, ugakora siporo ukagira imbaraga ukagaragara ufite isuku usa neza. Ikintu cya gatatu noneho ugomba guhita ugira ibindi bintu ugiramo, ujya mu mirimo yawe, jya muri filime, jya ahantu nyine kugira bize ku buryo wa muntu wari ugutegereze atari bukore iki, atari bukubone. Ikintu cya kane noneho ugomba no gukora iki, ugomba no gutangira kwegera abantu mu magurupe, mugasenga, mukaganira, mukungurana ibitekerezo ku buryo nyine ubuzima bukomeza kumera neza. Ikintu cya gatanu ari nacyo cyabaye cya nyuma, ugomba no gukomeza ubuzima ariko ugahita ubabarira uwo muntu wakwanze, ukumureba ukumva umuciriye urubanza, kumureba ukumva nyine wikoreye umutwaro we, ugahita ubireka, ugahita ubivamo, ugahita ubijabuka, ukavuga ati reka singiye kwihanira amakosa y'undi muntu. Noneho rero akantu kari bubanzirize, akantu k'inyongera, yes, akantu k'inyongera ni ugutekereza ku gihe cyawe cyazaza. Iyo umaze gukora ibyo bintu rero, umaze kubikurikirana, ndakubwiza ukuri, ibintu byari kuzagufata imyaka umwaka cyangwa imyaka ibiri uri kubidijera, uri kubicamo, mu mezi abiri nta kintu ubukiyumvamo ku bijyanye n'urukundo rw'uwo muntu, mu gihe cy'amezi atatu nta kintu ubukiyumvamo, biba byakuvuyemo kandi utakimukumbuye, utanakimukunda, ku buryo ushobora gusanga akoze ubukwe waramaze no kumwibagirwa, yanagutumira mu bukwe rwo kamubwiye ukabujyamo nta kibazo, nta ngingimira cyangwa se wambwira ikintu aragaho ufite kubuzamo, wenda bitewe n'uko mwabaye. Yes, bakunzi ba Ryan Interconstruction rero ndakeka uyu munsi ntabwo ndi buvuga ibintu byinshi, ntabwo turi burondogore, ni uko naringize ngo mbatemo ibisubizo aba bajya basaza bawe mu kubwira inshuti yanjye, namwe niba byagufasha, nawe niba uri mu bihe nk'ibi ngibi byo kwangwa, niba uri mu bihe nk'ibi ngibi biri kumva bikugoye, ukaba uri kubona nta muntu ukwitayeho, ukaba kubona baragutenda, ubu ntiwihebe mani, ntiwihebe, feel free, feel better, ubuzima burakomeza nyuma ya zero. So rero digere situation, ubidigere gutya, wikorere siporo zawe, wikorere akazi kawe, ukomeze akazi kawe, wirinde kugenda uri kumuririra cyangwa uri kurira undi muntu, ariko n'ubundi wicara ahantu ku gatebe urire ubabare nyine agahinda kakwice, ariko nurangiza usohokemo uri guseka kandi wishimye. Ya uharanire kugaragara wishimye kandi uri kumwenyura, kuko buriya urukundo rurarangira ibintu bikavaho ugakomeza ubuzima. Wirinde rero kwihanira amakosa utakoze, wirinde kwibabariza ibintu utakoze, ahubwo witurize nyine, tukomeze tudigere situation buhoro buhoro, one day it will be fine. Ndakubwiza ukuri ko nyuma y'amezi atatu, nyuma y'amezi atanu, ibikomere byawe bizaba byaratangiye koroha kandi byarakize, bimwe na bimwe uzaba utakibyibuka, ku buryo muzajya muhura akibaza ati se nkunda uyu muntu yigeze ankunda, uyu muntu tugeze dukundana, uzahura mutungurwe, kuko nawe bimwe mu byabatekereza aba yibaza ati se wa muntu nanze byagenze ati byarangiye gute, ya uzamutungura, ndakubwiza ukuri ko uzamutungura, yakubona akavuga ati uko nari nzi ko wanakwiyahura, kuko hari ukuntu muba musezerana amasezerano akubwira ati njyewe nyanze nanasara, agatungurwa no kuba yakwanze, mwahura akabona umeze neza kuruta mbere. Ya mukomeze kugubwa neza rero, Uwiteka akomeze abahe umugisha kandi akomeze abarinde, Imana ikomeze ibane namwe. Ciao ciao, mukomeze mukundira Entertainment.